kandi ndakubomora ni gushaka ibiryo nyine tugenda n'ubundi ndakuye n'amafaranga yaje nyine ndakuranya guhira n'amafaranga yaje ndakuhereza n'uti zaje wera ndakuhereza ufashe urayamba mani ndikure n'amafaranga yaje wera n'amafaranga yaje wera zagucika mani ndikura n'amafaranga yaje n'amafaranga yaje mani wanyumvise mani n'amafaranga yaje kandi mani nyumva urayamba mani mana wi n'amafaranga yaje kandi n'amafaranga yaje watushe none ubu ndikuye gatunya guhira urashaka ngahise ubundi ndikura hagati byawe zisara uri kurizwa n'iki ise ni wayabonye akira